twemeye haga hatoko wowe Delphine Muimana umbera umugore tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abitegeka ويقولون
ndere rwose navuze ko ufura bwawe butari ku makadira ema ukomeje kugenda bishimangira nibyo no gushimangira eh rwose umushe wasabye waragiye rwose nasabye rwose mu wese byo nasabye pe wese nasabye umugeni emu imundure ya umushinge mongo wanjye abayisenga Jean Derubye nibyo rwose reka none mumwereke utrahanga tumurya gosras nawe ari harimo bajya senge bari hano ari banye no wabona hari rwose ndagira ngo wa muhungu wacu arebe muri abo banye senge uko buri yaba atakwemereye ari kwa ko twe rwose eh narimo ibabambere ubwo nuko ngo umugira mwemereye nuko no ari cyo rwose ibyo ndabizi igirayo no gushimira maze ntange impano za mbere ntabwo ijana igihumbi na mirongo itatu n'icyenda afite umukobwa witwa Nyiramucaba ufite no kucyitondaga rero maze asaba se ati mureke inka zigeze iyo mpano rwose isiramu ati ndabyemeye atari ko hajya abanza isuka kuko niyo yabanje kuba impano ya mbere kugira ngo rero ngiye kuguha isuka ibyo byategetswe n'umwami iyi ni impano ya mbere ariko ntibuze gukwa izina iyi ni impano ya mbere rwose icyo ni cyose cyose kigira inka kuko birumvikana kigomba kubanziriza inka iri cyose rwose ni cyose ni ku bwoko bw'amabiruka ngira hino rero iyi ni cyose cyongera inka rwose iyi rero nayo ni kimwe ikiba kimwe imisozi ni ubwoko bw'amarabo ni ubwoko rwose ni rwose iyi cyose ni nka urabona ko zitandukanye ziratandukanye rwose none se ko iyi ngiyi ndabona iriho ni ikigori ni ikigori rwose maze ibi ni byo twabukeneye ngo ni ikigori ikigori se ko ni oya ni mboko ni mboko rwose ni kunyarwanda yise komeza rwose hano rero hari imashini nziza imashini idufasha guhonga ubwatsi neza batera iyo bimeze nk'akabazo iyo ucuritse gutya ntibyabikemutse ni igisubizo rwose ufite nomero zingahe cumi n'ebyiri